Bantu banjye kabisa, mbazaniye noneho story kabisa yo kugira ngo twongere twibukiranye ibihe byo mu bwana. Noneho mbwira igihe wabaga wagiye gukina akabare, ndagatera skwiti, wagiye gukina elombelombe. Hey, ya saa 2:30 gutyo, saa 1:30 kabisa, uri akana k'imyaka 14 gutyo n'3 kabisa, wikwepesha muri karitsiye 12 gutyo n'5. Ubundi umupapa kabisa hariya yakunyuraho muri karitsiye akagutera icyo bita igishwari. Wagira amahirwe ntimubonane uwo mugoroba, ariko utaha akazagushwitagura, akakubwira rimwe ngo: "Umwana wanjye, ntukazongere." "Yego papa, ntabwo nzongera kabisa, nzajya ntaha kare." Ariko kariya gakino kararyohaga baba. Ibyo yarabikubwiraga, ukongera ukagenza ute? Ukamukatira, ukajya gukina akabare, ndagatera switi, ugakatira. Hey, niba koko nawe ibyo bihe warabigezemo, jya muri comment ugira icyo ubivugaho kabisa. Ubundi duhurire kuri Wave TV, mukore subscribe, share, like ndetse na comment kabisa. Nkomeze njye mbaha show, tuganire kabisa. Abantu banjye, ndabakunda cyane. Ni Gahundi the Hope.